Yes, yes, no ngo ngwikaza no kuri samishwa kanze ko ahuri hose umeze neza cyane kandi mbato meze neza ko mbwiye ngo kumeza wihangana ukomeze ukore cyane kabisa ku munsi wejo ibintu bizacamo neza cyane nawe itara ryawe rya fresh tanu kwa tanu reka ngwikaza nimba aribwo bwa mbere urebye ibigano bya chance nimba aribwo bwa mbere wabona iyo buto y'umutuku ukoreho subscribe ndetse hirya urabona inzogera uwikandeho ukande kuri icyo gipfunsi kimeze fresh maze ubundi video nirangira ukore wandike comment yawe yaba ari mbi cyase ari nziza igitekerezo cyawe ni ingenzi yes ngira ngo ni benshi mwakomeje kugenda mumbaza ku makuru menshi y'ubukwe bwa The Ben ndetse na Pamela kuri uyu munsi ngiye kuba nkuha akari murore na kuzanira amakuru yose gatanu ku kandi ngira ngo hamaze iminsi yacicikana inkuru y'abanyamakuru babiri umwe bakaba mwita Raki njye na hantu ndi buce ku mpande undi bakaba mwita Emmy umwe kuri RBA undakorera kugihe.com ngira ngo ni nkuru ngira ngo mwaje kuba mubyumva ko umunyamakuru umwe afana umwe undi akaba afana undi ubwo rero amakuru ngiye kuba nguha ni amakuru yari bayivuye ku warushye ku munyamakuru warushyigikiye The Ben bakaba mwita Emmy ngira ngo ni ikiganiro aherutse gukora ni ikiganiro aherutse ndetse no guhora kuri RBA ubwo yatumirwaga na Moses ngira ngo yaje kuba abigarukaho yenda nubwo benshi mutagiye mubikotingaho n'ikindi rero nakubwira ni ndaza kukubwira noneho uko diru zose zararangiye urumva ino ubukwe buzabera i Dubai byamaze kuba bitunganywa banagiyeyo ngira ngo ejo ndi mwabonye Pamela ariyo kabisa ari kwifotorezayo ni sare yamaze no kuba itegurwa ikindi wamenya nuko ubukwe hazaba nuko indirimbo Meddy yasohoye irimo ubukwe bwa bw'uyu bwe n'ubundi ikindi nakubwira nuko ubu bukwe bwa The Ben kabisa nabwo buzasohoka indirimbo nayo ihita isohoka indirimbo y'ubukwe bwa The Ben ndetse na Pamela urumva yuko kabisa namaze kuba ninjira muri mu kiganiro kabisa tanu kwa tanu reka mbanze nkubwira ariko kanda kuri iyo buto y'umutuku ukore subscribe ubundi utazajya ucika n'amakuru abasesenguye utasanga ahandi ngira ngo ni umwaka urashize kabisa The Ben na Pamela kabisa bavuye mu murenge umwaka ndakeka ushize urenda ubushira n'imbu utaranashira urenda ubushira ngira ngo The Ben nibwo yaje kuba ajyana Pamela mu murenge rwishwa kandi nabwo ngira ngo ni mwagiye mubibona dore yuko nanjye nagiye mbicishaho ngira ngo umwe mu basore navuga yuko bahagaze neza muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda ariko nkamunenga ko umuziki we ngira ngo umuziki we ndetse ni no kwegera itangazamakuru ngira ngo navuga ati niye kwambwira impamvu yenda The Ben atajya ashaka kwegera itangazamakuru ariko n'ubundi ibyo biba bikwiye ko umuselebreti n'ubundi yegera itangazamakuru nta na kimwe atinye ngo barambaze iki se barambaze iki yesi n'ubukwe n'ubundi bugiye kuba buba muri uku kwa munani mu matariki ya nyuma banze noneho nakwerurire mubwira yuko hari ikiganiro The Ben yagiranye n'umwe mu bakunzi n'umwe mu nshuti za The Ben ngira ngo wenda bari bari kwiganirira bisanzwe niho gucikwa kaza kuvuga ati tise burabukwe turabujyamo ryari n'amatariki bakaza kuba babivugana ariko n'uvuga ngo buriya uko wahisha inkuru kose ni haburo akantu gakahereri gato ukora ibintu bigahita bijya hanze ariko usibye wenda ko kuba ubukwe bwa The Ben na Pamela bwaba ntagarereri ni ibintu byapanzwe muri uku kwa munani mugiye kuba mubona ubukwe bwiza ngira ngo The Ben ari mu Rwanda kuba barasuye Dubai aho bazakorera ubukwe bamaze kuvayo ngira ngo mwanabonye video ikintu nakubwira cy'ingenzi ni uko kabisa ubu bukwe hazasohoka indirimbo ndetse n'ubu bukwe navuga ati ni video y'ubukwe ariko iri mu ndirimbo
kuko ndakeka indirimbo yenda niyo yari yaratinzeho gatoya yamaze kuba nayo inozwa audio. Kibura noneho ni amatariki hanze bakayatangaza, nimo nanjye nenda nagonda menya amatariki neza, ariko ni mu matariki ya nyuma y'uko kwezi kwa munani kabisa uku ngo kuturimo kurarangira twamaze kubora tunywa ibyo kwa ba The Ben ndetse na Pamela. Ngira ngo ni ubukwe bwitezweho n'abantu benshi cyane, urebye navuga ati ni imwe muri couple navuga ko zirambanye, kandi navuga yuko igihe kiranageze kabisa ngo babe batwereka igikwe kabisa natwe tuwe. Nibyo nshi rero byagiye bivugwa hagati y'urukundo rwa The Ben ndetse na Pamela, bamwe bakagenda bavuga ati se byaba byarahwiwiswe, bavuga ati The Ben ntago byaba byara ubukwe bwabo bwarapfuye. Ariko niho haje kugaragara ubwo ibyo babivugaga n'ubundi batakibona relationship cyane hagati ya The Ben ndetse na Pamela. Ariko ejo bundi nibwo baje kuba bajya mu Bigogwe, ni iberi rya Bigogwe gira ngo benshi mumaze kuhamenyera, nimba mutaranahasura bamwe muri mwe mwanyaruka kabisa mugasura ibyiza bitatse u Rwanda n'ubundi. Gira ngo nago ari amafaranga menshi bisaba, nibwo rero abantu bahise bavuga ati yo bya bintu menya bikirimo. Ubwo rero abantu bamwe muri mwe mwari mwatangiye mvuga ati se barashwanye, dore yuko hari inkuru zavugaga yuko iwabo n'umundi w'umukobwa kwa Pamela bamwe bavuze babanze uyu musore The Ben. Ariko ndakeka muri uru Rwanda nta muryango wakwanga gutanga umukobwa kuri The Ben, ibyo ngibyo kabisa byo ngira ngo nta muntu kuri ubu ngubu washaka kuza abizana kuri The Ben. Umwe mu basore navuga yuko bahagaze neza cyane muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda, yenda nubwo tutakunze kubona imiziki ye, tudakunze kumubona mu bitaramo hano mu gihugu cy'u Rwanda by'umwihariko by'imbere, tudakunze n'ubundi kumubona mu itangazamakuru umunsi ku munsi. Rero nayo ngayo makuru niyo nari ngufitiye kuri ku bukwe bwa The Ben ndetse na Pamela kabisa, bukwe gutegerejwe n'abantu benshi cyane haba muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda ndetse no hanze yacyo. Bikaba biteganijwe ko ubukwe bukirangira n'ubundi bazahita bigira i Maldives, ngira ngo murahazi naho bakoreye proposal, niho bazahita bajya kurira ukwezi kwa buki. Urumva yuko n'ubundi tuzakomeza tugende turyoherwa na show bazaba bagenda baduha, ngira ngo ni kupira imwe muzikunzwe cyane hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Yes, reka rero ngubwire nti wakoze we twabanye kuva video yatangira tukaba tugejeje aka kanya turi kubana, kandi kuri iyo buto y'umutuku utazacikwa n'andi makuru yose utasanga ahandi hose uretse hano kuri Summit Flow. Ciao.